Ni gute udamara uzi ko isi ihindagurika buri kanya, ngo ngewe narafatishije, nta kintu waza umbwira, kandi buri segonda na buri munota ibintu bihindagurika papa, nta byo gusigara mu cyapa imodoka yahise. Ukeneye ibihembo bitangaje utaraba igitangaza kibikwiriye kashima. Imirimo yacu iracyagenda gake gake kuruta ibyo tuyitezemo. Niba ushaka ibyihuta, kora ibyihuta, zana ikintu dukosore, urebe ko tutajyana nawe. Ubundi uvane aho ngaho urwango ngo abantu bose ngo turakwanga. Turakwanga se dupfa iki? Niyo byakomera gute ukantera umugongo, mu gihe nkihumeka kuko nzanyeganyeza isi, utungurwe n'uwundi we mutaramenya, kuko n'ikimera iyo giciye umutwe cyishakishiriza inzira kizanyuza mu wundi mutwe. Ese wemera kuribwa n'amarangamutima ngo ejo uzabe igitangaza, cyangwa urya amarangamutima ubundi ugategereza nk'abandi kizavamo ejo? Nutitegura imvura uzanyagirwa, kandi nutitegura n'izuba izagucanira rihatwika ibintu bidogere wumirwe. Usibye gushungera uzi cyane, uriya wirirwa uvuga abigezeho utirirwa ushinyitse aho ngaho. Virusi yabaye ubunebwe pepepepe. Damarara, igihe kizakubwira, nudafata uzahora usubiramo. Ndibuka ukuntu kera bahoraga bankubitira kurya umugati usize aho ubuki kumwe n'amasezame hafi aho, ngo nzagire ubwenge bwinshi cyane. Mana yanjye, nahitaga njijisha ababyeyi nkabyisiga ku munwa kuko nari narabihaze, ubundi nkabyihera umukozi wo mu rugo. None iminsi ni imitinde, ipura yanjye n'amandazi n'ibishyimbo bya desi, ubundi nkiryamira. Njye mundeba naterese icyana cyifunze bya danger, nanjye ndi ku gasese meze nka kongo. Mana yanjye, nahuzaga amaso nacyo nkumva ntaye ubwenge neza neza, nkatangira kwibona ndi muri Edeni, utunyugunyugu tuguruka. Ngiye kumva ashyize umutwe mu gituza cyanjye. Yo, niba yari azi ko arimo gukina nanjye simbizi. Nagiye kumva mu kajwi gatuje ati: "My sweetheart." Nanjye nti: "Karame maso y'inyana." Ndumva numye mu muhogo, jya kungura robiti y'100 numve ko namererwa neza. Bro, naratitiye, ndisakasaka mu mifuka yose, bizi yuko nta n'icyarimwe kibara kirimo. Amadeni ari kuvuza ubuhuha, nta n'uwayingopa ngo basi nzabe mwishyura. Marayika murinzi ati: "Rwara nshuti yanjye." Ndarwara kuko ndashishikara. Icyo nibuka ni uko nahagurutse aho ngaho, urwo rwana runegeye moto y'icyatanu sha, mba nduvuye mu nzara gutyo. None bene ngango banyibye na gatushanye ngo basi nzamuhamagare namushimire, sinzi naho nanamukura. Cyokoza nubona iyi video uzanyandikire, ewana nzagushimire ineza wangiriye. You and I dukundane.